Kanongere mbifurize ibihe byiza cyane nako mbahereza ikaze enonaha abakunzi ba Talent TV show ndizera ko mumeze neza ndetse nibyo muri gukora byose bikomeje kugenda bigenda neza ndetse bikanabagendekera neza imana n'amahirwe n'amafaranga bikagenda mu byo mukora byose njyewe ubasuza nitwa Janvier Mukama meze neza nta kibazo na kimwe ubuzima ni buzima birumvikana ko nuzuye kai nawe utameze neza ndabizi neza kuraza kumera neza imana irahari kandi yumva gusenga kwawe umeze nawe uyu munsi ariko ejo uzaba umeze neza niko isimera nange meze neza uyu munsi nta kibazo mfite cy'uburwayi ariko ejo bundi wakumva nange narwaye niyo si turimo ro muri ihangana kabisa bameze abatameze neza ndizera ko namwe imana iza kubyafashamo mukagenda mumera neza agatanu kuri gatanu mwayikaze rero mu kiganiro cyano natugiye kuganira ku ngingo ebyiri zonyine cyane cyane ku mpinduka azikomeje gukorwa mu buyobozi bwa ekipe ya APR Football Club n'impamvu zabyo birumvikana abantu benshi bahise bibaza ku kijyanye n'ihindurwa ry'umutoza Thierry Hitimana akavanwa muri staff y'umutoza Darikonovic uraza kumenya impamvu yabyo ndetse akaba n'impamvu ikomeye cyane akaba ari impamvu uwavuga ko yaba yihishe inyuma y'ibyo turi kubona muri APR Football Club nza kukubwira muri iki ikiganiro turaza kugaruka kandi ku busambo ndetse bigagiye bugaragara muri ekipe ya APR Football Club nuwaje kubuca ese biraza gufasha iki muri rusange dore ko nitangazamakuru ryatangiye kwigarika APR Football Club nyuma yuko ngo yaguze abakinnyi badashoboye ibyo turaza kubigaruka byose muri iki kiganiro icyo mbasaba ni kimwe cyonyine no gukanda subscribe ugakanda like ugatanga n'ibitekerezo byawe muri commentaire ibintu byose bikarushaho kugenda bigenda neza cyane birumvikana we tubanye bwa mbere amakuru kwiye kuyumva ari menshi ukanayumva henshi hatandukanye ariko ahangaha nkuzaniye inkuru z'ukuri kandi inkuru zizewe tano ukwa atanuka abisa. So, APR Football Club ku munsi iwejo bakoze impinduka mu buyobozi ngira ngo arabahinduye baragenda bavanwaho birumvikana ari nabashyizweho ibyo byose ni byabaye ku munsi iwejo nk'uko itangazamakuru ryagiye ribigarukaho natwe twagiye tubigaruka mu masaha y'umugoroba ibyo byose rero byabaye ku munsi w'ejo ubuyobozi bwa APR bwakoze impinduka ariko ntago ari impinduka zabaye muri ekipe y'abagabo gusa ubwo birumvikana ko ni ingingo tugiye kongera gusa n'abagaruka inyuma kugira ngo mubwire ahandi hantu hose hakozwe impinduka muri APR Football Club muri APR kamvuge muri APR ntago ari muri APR Football Club. Amakipe y'ingabo z'igihugu mu mikino itandukanye irimo umupira w'amaguru, basketball ndetse na handball yashyiriyeho abayobozi bashya bunganira abari bahari ku makipe amwe mu gihe abandi bashyizweho ngo basimbure abandi bari basanzweho. Ubuyobozi bw'ikipe ya APR Football Club bwemeje ko izi mpinduka zabayeho aho mu makipe y'umupira w'amaguru hazanywe abayobozi bashya barimo Lieutenant Colonel Alphonse Muyango wagizwe umuyobozi ushinzwe ibikoresho mu gihe Captain Deborah Muziranenge yagizwe umuyobozi ushinzwe ibijyanye n'imari. Thierry Hitimana wari umutoza wungirije yagizwe Director Technique ushinzwe by'umwihariko kwita ku maekipe y'abato. Mu zindi mpinduka kandi zabaye mu makipe y'ingabo z'igihugu, Captain Jacques Iradu Irankunda yagizwe Team Manager wa APR Basketball Club mu gihe kandi y'abagabo mu gihe ku Colonel Marie Claire Muragijemana yagizwe Chairman wa APR Basketball Club y'abagore akungirizwa na Major Dina Amutesi. Mu mukino wa volleyball mu bagabo, Brigadier General Jire Rwirangira yagiye wagizwe umuyobozi w'ikipe mu gihe Captain Kayiranga Auguste agizwe umunyamabanga mukuru. Mu bagore, Brigadier General Louis Kanobayire yagizwe chairman naho retired Captain Musafiri Mugabo agirwa umunyamabanga mukuru. Muri handball naho hatanzwe abayobozi bashya aho Lieutenant Colonel Jean-Pierre Rwandayi yagizwe chairman, Lieutenant Colonel Anastase Rukunda agirwa vice president aho Major Robert Kabirigi agirwa umunyamabanga mukuru muri rusange.
izi mpinduka zakozwe mu gihe hari amakuru kandi avuga ko atari zo za nyuma, kuko mu ikipe ya APR Football Club bivuga ko hari n'indi myanya izashyirwamo mu bayobozi bashya, harimo vice president ndetse n'umunyamabanga mukuru, akaba ari abantu bateganya guhita bazanwa muri APR Football Club vuba na bwangu. Murabizi APR maze igihe idafite vice president, ubwo nawe ni umwe mu bantu bagomba guhita bazanwa muri ekipe ya APR Football Club vuba na bwangu, bakareba uko ibintu byose bimeze, nda bakareba nuko ibintu biza kuba byitwara ku ruhande rumwe cyangwa se urundi muri rusange. Ibi ngibi byakozwe mu rwego rwo guca ubusambo ndetse no kuzuza imyanya. Ari umuntu wari wambaje impamvu APR itaruzuza imyanya mu buyobozi, ariko ngira ngo muri kugenda musubizwa. Ni ikibazo cy'igihe abantu bakagenda bashyirwa mu buyobozi uko bagomba gushyirwa mu buyobozi muri rusange, bwo uko imyanya igomba kugenwa niko igomba gukorwamo. Uyu nguyu rero Muziranenge Debora, mwita Captain Muziranenge Debora, akaba yaje avuye muri Zigama CSS nkuko amakuru agenda bivuga, ndetse akaba aje asimbura itwa Georgine warushinzwe imari ndetse n'ubukungu bya ekipe ya APR Football Club, washinjwaga kugenda anyereza amafaranga amwe namwe, kuko ngo hari amafaranga yagiye asohoka muri APR Football Club n'ubu ngubu agikorerwa ibtohoza. Nyirange jo bundi mwarabyumvisha asohoka makuru avuga ko muri APR Football Club agiye kuwamo ikintu cyitwa audit, ni ku mafaranga amwe namwe, aho ngo byagaragaye ko hari amafaranga yagiye ahaba imishahara yagiye isohoka, ariko abo bakozi ba APR Football Club bagahabwa iyo mishahara batazwi. Ni ikintu cyabayeho rero, icyo kintu cyose nicyo cyatumye gikorwa impinduka, cyane cyane zikibanda mu kijyanye n'imari ndetse n'ibyinjira n'ibisohoka muri ekipe ya APR Football Club, kuko abayobozi bagiyeho uretse ushinzwe imari undashinzwe ibyinjira n'ibisohoka muri APR Football Club, undagashinzwe ibintu bijyanye n'amafaranga, ubwo ibyinjira nabo bakinnyi nabo bagenda ngo nabo abakinnyi akabare bikoresho bavuga abamajezi bikoresho bya ekipa mabaro nyine bikenerwa bya ekipa ikenera mu myitozo ya buri munsi. Noneho uyu nguyu Debora agatanga ayo mafaranga, bakagaragaza ngo ahangaya amafaranga agiye gusohoka, agiye gukora iki ngiki, apana byo gufata amafaranga ngo amafaranga runaka ngo yasohotse from nowhere, ntuzi ngo agiye he, ntuzi ngo agiye gukonsoma iki. Ibyo byose nibyo APR Football Club igamije guca muri ekipe, ndetse ngira ngo inzira y'ubusambo yashyizweho akadomo. Ibi ngibi byari byatangajwe na Kalisa Taifa Bruno, uyu nguyu muramuzi yabaye umunyamakuru ukomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda, akora ibitangazamakuru bitandukanye bigiye bikomeye, atangaza ko muri ekipe ya APR Football Club higandimo ikintu cy'ubusambo, ari amafaranga asohoka ekipe iribwa muri rusange. Ekipe ntabwo yari ku murongo, hari n'abandi bantu bari bitwaga ko bayoboye ekipe ya APR Football Club, abo bose akabo kashobotse bagiye basohora muri ekipe ya APR Football Club, abitaga abanyamakuru bafite mu kuboko, byose byabaye birangiye. Ubwo ni ibintu byose biri kugenda bishyirwaho akadomo muri ekipe ya APR Football Club. Ubwo rero ikintu nakubwira nuko aka kanya APR mu mpinduka yakoze, abantu nibwo bari buze kumva APR ya nyayo. APR muraza kuyifiringa, muraza gufiringa APR ya nyayo. So aka kanya rero ikindi abantu bagomba kumenya, ikindi kintu abantu bagomba kumenya aka kanya, ubwo abantu bari kwibaza impamvu umuntu witwa Thierry Hitimana yavanywe kuko umutoza wa kabiri wungirije, ndetse oye reka mbivuge nere, yavanywe muri staff ya Darkonovic. Byibuka uyu mugabo niwe watangiye gutoza APR bwa mbere itaranabona abatoza b'abazungu, abo badariko bataraza, ekipe yari ifitwe na Thierry Hitimana ngira ngo ni nakinye umukino wa Rayon Sports, niba nibuka niba kinye umukino wa Rayon Sports, avuga ngo bari kugerageza stade Amahoro, bari kureba niba ubushobozi koko yamaze kugera kuri ya standard abanyarwanda twifuza. Thierry Hitimana niwe watoje umukino wa APR Football Club na Rayon Sports muri inauguration, sibyo? Niwe wawutoje. Uyu mugabo rero hari amakuru avuga ko zimwe mu mpamvu zatumye ubuyobozi bwa APR Football Club bumufata bukamukura kuri muri staff ya Darkonovic ari uko uyu mugabo atumvikanaga n'abakinnyi.
Prito atumvikanaga n'umutoza Darikonovic. Ano nkuko ikinyamakuru igihe kibitangaza mu gika kibanziriza icyanyuma, amakuru avuga ko Thierry Hitimana atumvikanaga n'umutoza mukuru Darikonovic, aho yakomezaga gusaba ko yahindurwa kuko akenshi ngo amakuru yamuhaga atayemeraga, bikarangira bishyize heza bidashyize heza ekipe ya Darikonovic. Ubwo birumvikana ikintu cyabagaho bya minsi tumenyere ku batoza rimwe na rimwe b'abanyarwanda bungirije abazungu. Ni ibintu mbabare kuvuga ngo ni ibintu tubamenyereho, namwe murabizi ko ari ibintu bibyari ibintu nyine bibaho ku batoza bacu bahano mu Rwanda b'abanyarwanda. Uba wumva ko gutogwega umuzungu ari gutoza ekipe nibyo, ariko ngo kuba ari kwitoza wowe biguteye ikibazo umwungirije ugombe umuvangire bamwirukane ngo ekipe urebe ko ngo ekipe urebe ko ayisigarana. You know, ibyo ni ibintu abantu babatoza b'abanyarwanda tumaze kubamenyaho, ni ibintu mumaze kugira umuco. So Darikonovic rero we yarabibonye aravuga ati uyu muvandimwe mumumpinde, kuko Darikonovic yabisabye kera, abaga ati uyu mutoza mumuhindure kuko amakuru ari kumpereza ntago ari amakuru ya nyayo. Urumva ubwo hari abakinnyi babatuma communication ibigenda gake, then Thierry Hitimana nk'umutoza w'umunyarwanda agafasha abo bakinnyi gukomerika n'umutoza akamweza amakuru atariyo, bikarangira ekipe ya APR Football Club rezita zitabaye nziza, bigatuma ekipe ya APR Football Club kubona amanota istaragoring. Iki kintu cyonyine cyabayemo abantu baravuga bati ibintu birimo biragaragara, ikibazo cyavutse, you know, ibintu nk'ibi ngibi iyo byaje urumva club already iyo byajemo gutyo biba byamaze gupfa. Ibintu byamaze gupfa n'abantu bagise ngo Thierry Hitimana ikindi, no, ntago yumvikanaga na Darikonovic, kandi barareba kumugita bamusezerera, oya, bahita bamushinga direct technique, ndetse bahitamo nabo banamuhereza akazi ko kwita ku makipe y'abato ya APR Football Club ngo n'amarerero muri rusange, akareba progression y'ayo marerero, ubundi ibintu byose akazategereza nyine APR kazagenda ibona result at any time. Ariko nabwo byashoboka ko n'umutoza yanahindurwa akaza n'undi, gusa kuba Thierry Hitimana yavuye kuri muri staff ya APR Football Club n'ubusabe bwa Darikonovic k'umutoza mukuru ati ngiye umutoza mumuhindure simushaka mumuhindure amakuru ari kumpereza ntago nyemera ntago ariyo biri gutuma ekipe ititwa neza uburyo mbishaka. Ubwo rero natwe ni ikintu gisigaye kureba. Ubwo already tumaze kuvumbura ko ikibazo ubwo cyarinde Thierry Hitimana umutoza w'umunyarwanda uri muri staff, ikibazo cyari Thierry Hitimana. Ikintu gisigaye n'ukureba ese nyuma yuko Thierry Hitimana asohotse muri staff yawe nk'umutoza, kandi ukaba wavugaga ko ari umwe mu bagabo batari babagwerezaga amakuru adashyitse agatuma ikipe ishyira habi ikipe yawe ijya habi ititwara neza, tugiye kureba ese koko games igiye kuza ikibazo cyari Thierry Hitimana, ikibazo ni Darikonovic ubwe ku giti cyangwa se ikibazo na ekipe ya APR muri rusange. Already we yatanze imuntu zagati ngiye uyu mugabo harimo arambangamire bakora ari kumereza siyo. Ubwo nicyo cyose cyatumye nde Thierry Hitimana ava muri kwadi cyangwa se muri staff ekipe APR Football Club akajya director technique, ndetse akanya no kwita kuri academy muri rusange akajya kwita ku marero ya APR Football Club. Ubwo ese turamushyiraho gutsindwa kwa piramide se oya, ntabwo tumushyiraho gutsindwa kwa piramide, ntarikintu turi bumushyire, rigara ni amakuru ajya hanze, urumva ni amakuru ajya hanze, ntabwo wahita ufata umuntu uhita umugerekaho ibyo bintu already oya, ntabwo byaba ari ibintu bya kinyamwuga. Ariko ubwo nyine Darikonovic azasubiriza mu kibuga, twereka ko nyine niba yarahinduriye umutoza waramuvangiraga yaragiye, what's really going on, tuzareba koko niba umutoza ariwe wamuvangiraga cyangwa nawe ubwe ku giti cye yari ivangiraga, kuko byo ni ibintu nabyo bishoboka, you know, ni ibintu bishoboka ko byabaho. Rero nuko ibintu bihagaze muri APR, impinduka zabaye yari zagizwe muri n'umutoza Darikonovic n'abandi bayobozi bagomba kugaruka n'umundi ejo haraza umunyabanga mukuru, ndetse hanaze nde haraza n'umu vice president vice chairman wotegereje SCG, turaza kubabwira ninde ko bapere maze igihe dufite SCG
bo baheruka gusezera Michel Masabo akiri SG ngo ningira ngo ni bwa Pere Football Club baheruka SG ugejeje ntabwo baraza mu minsi yavuba baraza gushyiramo abandi bayobozi irumvikana umuntu kuri Internet TV shamakuru nkangayo ntazigera yabura kuyabura ni ikibazo ubwo ni ikosa ryanye. So, reka mabwiye nimukomeze mugire ibihe byiza tuze guramana makuru yacu. Ataha turebera hamwe byinshi bitandukanye n'andi makuru azako bagezweho ngire twa Jean Vie Mukama Imana ibarinde.